51 03 95. Yemwe, mwiriwe. Okay, sawa, ntari, reka nze nkuvugishe Muraho. nyuma. Muri iyi cyumweru. Mbere n'icyaha twavuganye nari nabi. Okay, sawa, nta kibazo, nari, reka nze mvugane n'abantu, ndahita nkubwira. Sawa ya. Mwiriwe, mukecuru. Mwiriwe. None se muragezwa n'icyane iwanjye? Noneho ko nababwiye ko nimujya munshaka muzajya munsanga ku kazi, ko mubizi ahantu. Twahavuye. Twahageze turakubura. Gushamira. Ntabwo uyu munsi nari nakoze. Reba ahantu turi. Bari hari tuje umukire. kugira rero kugira ngo rwose Ahantu ntuye n'ukuntu ndi umukire. utubabarire, kiriya kibazo ugikemure, kugira ngo nyine ibintu bive mu nzira. Ikibazo iki? N'igikapu ntabwo kiri gufungika, ntabwo gifungika. Ayo mafaranga mwayakuye hehe? Nyine si hari ikibazo, si uwadutumye? Ese andi bya bindi se? Rwose Murakomeje se? Byihutishe rwose, tubabarire. Turakwinginze. Byihuse, si wamuhereza niba. Akira n'aya. Nayo nyayo se? N'ayawe, dore n'ayatakaye n'ayawe, n'aya. Zana ayo ngayo se, ko muri kwisigarana. Kugira ngo rwose utubabarire, urebe ko wabadusohorera wakarama. Ibifaranga byose? Byihutishe babafungure. Ayo mafaranga uko bakayaduhaye, twakusanyije. Twakubise ibipfunsi. Uyu hari ibyo yatanze. Twirukanse. Nanjye ahantu hose Ariko mwayateranyije ko. None se ko wa muntu we batiga ibintu aho imfura zisezeraniye ko ariho zihuriraga, wa karama we? None wari uratubwira kuriya hari inyanda kukayibabaje, natwe twahise twirukanka amasigambwa nuko tugira. Harya ubu ba bagabo banyu baracyafunzwe? Barafunze. Nta nubwo byitayeho koko. Ntabwo mba mbyibuka. Buriya se ugira ngo ngewe ibintu bitarimo amafaranga njye mbitaho umwanya? Ariko noneho amafaranga agezemo, nubwo wambujije kukwita umwana wanjye. Oya, ntaribi. Ah, use si wambyara wa mubyeyi? Ugira ngo buriya sayo mba nigira wambyara nyabu? Yego, mwana wanjye. Utayata. Utayata, mwana wanjye. Hari ibintu Yafate ntajya neza. njugunya. Yafate neza. Ayo rero batubwiye arya muri miliyoni zingahe? Ni 6. Ya, oh. Batubwiye ngo ni miliyoni 6 kuko ureba 6. Harya wa muhungu yavuze ngo ni ibiro bingahe? Ngo niba ari ibiro 14. Mwagera kuyapima ku biro? Iyi twagiye kugabarisha. Mwigoye nuko. Batugabariye Ni ku ukuvuga cyuma ngo- c'amajambere. Bagiye bashyira mu cyuma, bakajya bagira gutya bayakuramo, twebwe ntabwo tubizi. Baratubwira ngo Ayo miliyoni yose niyo? 6. Ubwo twari tugiye gutera Utanyanyagiza. amahane, turi kugira ngo baragashwanyura, byari biruka ngo. Bayabara. Ii, bari Noneho kugabara. rero batubwiye ngo miliyoni 6, ngo biba ari ibiro 6, nibyo? Nibyo cyangwa Ubwo batubwiye? Nibyo, oya, ntabwo Kuko hari duciye ibyo. ahantu Ubwo se kuri buriya botike. 6 byo bigeramo, buriya si 5 n'inusura. Duciye kuri botike dushyiraho, ako ubanza bariya abanyagwa biba. Ni Oya, 5 ntabwo n'inusu. babibye. Ahubwo Oya, se none se ko dushyize tugasanga ku munzani ni ibiro 6? 6. Eh? Ubwo niyo urumva miliyoni 1 ni ikiro 1, 2 ibiro 2, ubwo ukubye ni ibiro 6. Ntabwo twabaze gutya ngo tujanure, ntabwo Oya, twabikamo, ni ndetse menshi. nta n'impamvu yo kwirirwa mbara pe. None ubwo Ubwo rero ukuntu bimeze, murabizi ko ari njyewe n'ubundi wagiye kubiregera. Ubwo iki dosiye ni njyewe uyifiteho uburenganzira bwo kuvuga nti nimuyizamure, muyijyane, tuyigeze Cyangwa mu rukiko cyangwa muyishingure. nabo Eh, ikibazo mukireke, Urakoze. byarangiye. Mwana wanje, urakabyara uhinga, urakabyara ubyajije. Mumwe rwose, ejo ni ukugenda babwira nti aba bantu. Warakoze, uravuka, uzahora n'imigisha, dore ngo umugisha gwake. Nimumaraho irangi nawe. Ni ukugenda babwira aba bantu ubu nta kibazo ngiye nkifitanye nabo. Ingoma. Ibyo twumvikanye twabyumvikanye, ibyo bamemukiye babikemuye. Babyishyuye. Babyishyuye, mubarekure. Ariko Nukuri nta mana kuntu utagize. usa neza shahu we, nuko rusa na Bikira Mariya. Ni ukuri Erega niko murakoze n'umutima pe. wuzuye. Ni ukuri murakoze. Niko Reka namwe n'umutima muri wawe. ababyeyi beza. Ni ukuri. Uzi kubona umuntu w'umudamu arwanira ishyaka umugabo we? Arega buriya n'izi mbabazi utugiriye, nawe turi kwifuza ngo uzazigirirwe. Nkubwije Ariko wari uzi yuko iyo uba waravutse kera, uzi ko Bikira Mariya atari kugutanga umugisha wo kubyara Yesu? Ntabwo byari kubaho. Nukuri. Murakabije. Imana ntabwo ari kugutanga umugisha. Umva rero, ubwo ejo ngewe murabona burije. Yes. Burije, mukanya ngiye kujya mu kazi kanjye. Ndarara Kamurekera ariko. Ndarara nyine nshyize ibintu ku murongo kugira ngo ejo ngewe ngende nkure Yego, mama. ikirego kirangire. Nawe se ubundi? Emiri. Yego. Katugenda rero, dore igicu kirakubye, imvura itatunyagira wa Tuzajya muntu we. kubazana ryari? Tuzajya ryari? Oya, ejo nibwo nzagenda, bazahita bambwira ngo barabarekura uwo munsi cyangwa bazabarekura ikindi gihe. Kurumva ni process, nshobora kujyaho ngasanga uwo nahaye ikirego arahari cyangwa Ninjye ntahari. murinzi w'urugo, ninjye ukuja hirya nkaja hino, nta Nta kibazo. muraza imbeho. Oya, zaza, ndagerageza ejo bibe birangiye. Yego. Murakoze mama. Yego, nta kibazo. Kano gakapu numva ushaka kukajugunya, ikibazo ukajugunya iwanjye, nta kibazo. Oya, nzakakuzanira cyangwa ngende Uzakazana. nyasuke, ese ndayasuka ndayajyana kuri konti ko ntabwo nayararana mu Nta kibazo, ako Bize ko gakapu nta bantu tujya bababonye muzanye aya mafaranga. Oya, twaje Hatagira abaza kurara bantera. Yewe, nari mfashe hano munsi, nyirabutara urafashe hejuru. Ese ko Twatwikiye. yasabagiye? Yakubwiye ibyo arakubwira, wavuye tukagenda. Sawa. Yego mama. Ako disi muri ababyeyi beza. Bye, mukobwa mwiza. Bye. Ego ko Mana yanjye, noneho ndakubwiza ukuri ngo ndaterwa. Kirasa. Namwe bishyushye ubwoko inzu nta rusenda. Yagura nihangana, ukasa mu gahuha, ukarukiza wumva nta n'ubwo bufite, nta n'umutima ugucira urubanza. Nawe ko nta rusenda. Uzi ko mbiguhaye ngira ngo ndebe ko uri bubimire? Ni uko kuva twagera nta uze bazane. Ko muri kumira nk'inzoka iri kumera igikeri cyangwa imbeba. Ariko mwana, tubanze tuvugane. Iyo wirebye nibura ubona uri umugabo? Uretse ko nako gasi gusa nta kindi mbona umaze. Ariko njye nibaza, nk'ubu mpuye n'Imana nayibaza ibibazo. Ikibazo cya mbere nayibaza impamvu yampuje n'inyatsi nkawe, ikemera ko mbana nawe nta na kimwe kizima nibura navuga ngo uyu ni umugabo wanjye, ngo iki kintu kizima nibura aragifite cyangwa aragikora. Ndi nyoko, ndi umugore wawe, njye bijya bincanga icyo ndi cyo kuri wowe. Ubu ni ndi iki cyawe? Ndi mushiki wawe mubana mu nzu, wakwitangira buri kimwe. Njye ndi nyoko. Abandi baravuga ngo bafite abagabo, ngo nanjye ngo mfite umugabo. Ubu imirima yose iragurishijwe, irashize. Uzongera kurya ibyo bivuye hehe? Nzahinga hehe? Bizagenda bite? Ko n'umunsi w'urugo hari hasigaye hose nahatanze. Nta kindi uzize gukwega ibiryo umira. Ariko mwara, mbabarira umbwire, uramutse ndi umugore wawe nkakora nk'ibyo ukora, wankoresha iki? Tujye inama, burekera, rekera aho ngaho, uretse tubanze tuvugane. Wankoresha iki? Wankorera iki? Waretse ko ndarera afatanye n'umugongo kubera ariya masima bararaga n'amakaro. Ntacyo yakivuga, ndafatanye n'umugongo kubera wagira ngo ndi nyoko. Soni mbwagose, kuba nagira ngo uri umuntu w'umugabo. Enye. Imbwa, nta nubwo ari imbwa gusa, ni itazi no kwihigira. Cyuzi ni ukurokezwa. Ushingiye kuki? Rokeza vuba nkuzanira ibindi unundwi. Ariko reka mbanze nkubaze mwara. Ndavuze ngo rekera nkubaze. Mutangira umushinga wo kwiga, uribuka amafaranga byadusabye? Twari dufite iyihe ntego? Njyewe nigeze ngutuma kujya kumena ibirahure, nigeze ngutuma kujya guterana ibyuma nyaguterwa amacuma acanye. Cyangegera we, dore uko gisa, wakibona agira ngo ni ikintu cy'ikigabo, kumbe ni ikintu kirunze inda kiri kwagufata nka mwara. Sinihanganiye buri kimwe, sinihanganye. Ntiwaje untereta umbwira ngo uri umugabo. Nigeze nkuvamo, nigeze mbivuga. Ubu ngiye kugukwiza isi yose kumenye ko nta kigenda cyawe. Byose ngiye kubivuga. Ubu sindwaye umugongo, ntugiye kunyica nitwa ngo mfite umugabo. Ubundi ndekere iwacu wakigoryiwe. Ibi nari narabyemeye kuri igicucu kiri aho ngaho, sinzi niba ari intama zagukandagiye cyangwa ari ingurube. Ibi nari narabyihanganiye mvuga nti nanjye nitirirwe umugabo. Dore nari nshaje. Nta muntu nigeze mbibwira, na mwene mama nta kintu azi. Ubaze ko nanjye ndi umugore. Erega hari n'igihe njya nguha amurare nkakubwira ngo mu buriri urantegeka, untegeka icyo uretse kunsurira wanturiwe. Kirebe kigeze no kugona no gusura. Ngo hatangiye gukonja. Ubundi ntihahora hakonje. Ubu ntabwo mba narashyize umugongo nk'abandi. Iyo uri umugabo nibura ntabwo mba mpetse. Ibaze kuba nkiri isugi ndi umukecuru. Ikigoryi gusa wakireba ngira ngo ni ikigoryi. Ese nabyanga hambirwa ariko mwara. Nagenderaga ku izina ryawe kwitwa Mukamwarabu, ariko nabyo ntabyo ngikeneye. Aho kugira ngo ntukire ibiryo byawe. Byose ni ukumira. Aho kugira ngo ngiye kubivuga ku isi yose ko Mwarabu nta kigenda. Urushinge rwe kuva nabana nawe ntararubona rubyuka, mbivuga ahantu hose ko no kurya murara wambaye ipantaro y'ikoboyi wafunzemo amaraso. Gicucu se wundi ubaze ko ndibuze kugusaka wanjije we. Ngusaka iki ko ntacyo ufite? Nkubaze iki ko ntacyo nakubaza? Nariyakiriye. Ariko ibintu by'ubugoryi byo kujya mu tubari tw'abandi, ubundi mwageze mu tubari muti. Kureka kunukira ibiryo bya basi bifata. Gusa urambwira ngo urakomeza unukunuke nunukire ibiryo bya basi bifata. Gusa ubwo ngubwo ubwo ari wowe koko umuntu akagutukira ku biryo guhaye. Urumva byamerika, urumva wabirya? Bifate. Mbese urabinshubije? Ibiryo urabinshubije? Nzi ubwo wambwira gutya ibyo biryo uzongera koreza ibivuye hehe? Uzongera kurya ibivuye mu gacyamo haragurishijwe. Muri nyakwibereka haragiye, munsi y'urugo haragiye, na hahandi kwa Dansira hariyo naho haragurishijwe. Nzaba ndabiryo uzongera koreza. Uzi amafaranga nagutangiye wowe. Umva mwaragaruka, akira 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 Mwarabu. Cyane bisahano rero ryo muriro twarasa nyine. Mwiriwe. Yewe usuhuza. Mwiriwe. Asa murasuhuza kangahe? Aha twagize ngo ntabwo muri muraho mbe mwene ma. Muraho. Muraho. Kirisitu yeza kuzwe. Tambo. Muraho. Nguteze igitenge? Komera cyane. Yego. Ariko sekerekwa. Mwiriwe. Ni mukambwe rero akunda kumupira mwabantu. Bite mwa. Yuse ko atakina n'ikipe y'akabari. Salamas. Atakina n'ikipe y'akabari. None se ndakubabaza. Mugiye. Ya mukambwe wavuye muri ibyo ngibyo. Maze rero tugiye hehe si shahu turugira aho turi kuja ko babwire ibyacu kubizi ko kuri ubu ngubu nje na nyamukambwe turi gukoma bene nk'abakaragira kubizi ukuntu na kiriya kibazo cyo kugira ngo wiwanje bamufunge. None se ntibafungiwe hamwe? Nyine bafungiwe hamwe harimwe, ariko ntabwo amaboko garegagagangana mwabantu mwe ntotunganye ibikokora rwose nyirankotsi. Urukumva? Kandi biragaragara unakurikije n'imisatsi zawe ukareba n'intoki zawe ukuntu zimeze n'inzara zo ku birenge byawe n'udukweto wambaye nto bihwanye n'ibyo. Ariko nyamuka wambabarira ko umva mu magambo yihuta ndabizi inzu urayigurishije sibyo ngo dufunguze izi nturi z'abagabo. Inturi n'indi ariko uko umugabo aguye siko ameneka we nyine urabizi byo mubijya mubimenye uko umugabo aguye siko ameneka. Ubwo rero none ongera ugaruka ubivuge garuka se n'akari murori nkavuge. Yerekwa nawe twumvikane. Uzi inkoni bankubise kunda. Zana nawe nyimubomore. Umaze guhashywa nyine urapakiye urahaza. Hanyuma se mu mwanya. Hanyuma se ibyo ni ibiki? Ubwo nyine izi ni imyambaro zanje n'izanyamukambwe n'ibikoresho twakoreshaga ngo ibyo n'ibidomoro turabizanye. Ubwo ikiri kutugenza nyamukuru mwene mama. Ugomba rwose kwihangana ukamfasha. Nyirabutaro, reka mbanze nkumvibwire niba ujya kumena umutwe. Kunyamuka waje urambabarira nka mwene mama, niweho umuntu wo mu muryango mfite, uri kumva mbenko nuko niweho. Ate mu bigaragara twabuze amerekezo, warashako. Nyine ndi kumusobanurira nka mwene mama, ndi kugira nti wenda uduha aho turambika umusaya, nico gusa. Tuje gucumbika hano, nta handi tugira, nta wiriwe, nta waramutse rwose. Wabihakana se? Ese kuvuga ngo ariko nibyo? Kiramuntu. Uretse ariko Itundi ntacyo. Wakwitonda koko. Erega Simwene nyoko. dushobora kubaha kino cyumba, urumva, kubera yuko bije ntabwo yajya kwangara mpari. Ikindi cya kabiri, cyangwa se tukabaha hariya ntuzi. Umva, reka nkubwire, Nyirabutaro. Ndakumva, mama. Mwana wa mama, sinaguterera, Yewe. ariko urabona ko ibi bintu bitoroshye. Ese uyu ni umugabo cyangwa ni umwana? Ese si Uyu ni umugabo washatse cyangwa ni umwana? Si umunyeshuri se? Iki ni igitambambuga. Umunyeshuri reka barimo Kubera ko ashaje, ubwenge bwe bwagiye burasubira inyuma. Nibura se. Murajya muramwihangana. Basi bagiye byambara inifomo ko baba abagabo, kuko iyo bambaye inifomo bahita bacura mu bwonko. Nese wowe tageti Undi iki gikapu cyawe. Ariko sinyamuka, wakwitonda koko, mu by'ukuri wakwihangana. Umva, Ubu mbafashe. koko ahangaha turi mu kiliziya ca. Mwene nyoko se. Nyine reka tubishyire mu ntuza, ntabwo Okay, twamenya. tubanze twumvikane nawe. Ndakumva, Aba mama. bantu tugiye kubacumbikira iminsi ingahe? Iminsi ingahe? Si iri joro gusa se? Oya. Iri joro. Kubera ko nyine nta cyerekezo tugira. Ariko Nyirabutaro, do. Mukambwe koko, wareka gukora amasiporo muri uru rugo tutari twabonamo icumbi koko? Nyine urabona impamvu atari ijoro rimwe. Uje ubabaye cyangwa uje ubabaye cyangwa? Ubujwe n'iki? Wamugana. Nyine kubera ko uri Ntacyo. kubona Ntacyo. impamvu. Mugende, muzagaruke ejo bundi niba ntacyo mubona. Ajya hegese we. Mwakagira. Mwene mama, ajya kurara mundaguza. Yegura.